Yes, reka nongere musuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane nshuti mukunzi aho uri hose ku isoso rongiye kwifuriza kugubwa neza ari nako nongera kuguha ikazi hano kuri Rwanda online makuru mashya avugwa mu Rwanda muri Afrika no hanze ya Afrika ikaze cyane none kuri wowe udahwema kubana natwe umunsi kuwundi uyu munsi nshuti mukundwa reka twongere twerekeze mu mirwano ikomeje guhanganisha abarwanyi b'umutwa M23 ndetse n'abasirikare ba FARDC n'ubufatanye bwize ngabo bwose aho buva bukagira harimo FDLR Wazalendo ndetse n'izindi nyeshamba zitandukanye zishamikiye kuri FDLR na Wazalendo mu mirongo y'imbere rero ku rugamba makuru masha atugeraho nuko M23 yatsinzwe urugamba rwaramutse ihanganyemo na Wazalendo niyo yatangije runo rugamba kuri M23 mu birindiro byayo biherereye bwiza ubu ngubu rero amakuru atugeraho nuko M23 yamaze gutakaza aka gace ka bwiza kose ibikaba bitangajwe n'ingabo za FARDC n'abarwanyi b'umutwe wa Wazalendo amakuru niyo ahari ava ku rugamba Venust wamenye inkuru yuko M23 mu mirwano yaramukiyemo ihanganye na Wazalendo mu gace yabereyemo ariko bwiza kagenzurwaga n'abantu barwanyi ba M23 bamaze kugatakaza uyu mugoro ubundi bahungira ikiwanja. Yes, amakuru n'impamo nyuma y'imirwano yaramukiye mu giturage cya bwiza hariya muri territoire ya Masisi kuri uyu wa gatatu mu rukerera rwose. Ubu rero urugamba rurasa naho rwerekeza za kiwanja aho bivugwaho ko guhera mu masasa bane igice urusaku rw'imbunda nto ndetse n'iziremereye rwumvikanaga mu birometero bike cyane uvuye mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa kiwanja aha n'ubundi ni muri territoire ya Rucuru ibi bivuze ko ibyo gushidikanya cyangwa se kuvuga ngo ingabo za Kongo cyangwa se bari yabarwanya bafatanije bafashe uduce duke two muri bwiza ibi bishatse kuvuga ko ahubwo nka 90% cyangwa se nibice byinshi cyane M23 yasohotse cyangwa se yasohowe yatsinsuwe igakorwa hariya muri bwiza. Okay, none amakuru akomeje kutugeraho avuga yuko iyi mirwano M23 yaramukiye mihanganye na Wazalendo kugira ngo M23 itsindwe ngo ko byatewe n'uruhare abaturage bageze muri iyi mirwano. Kuko nibyo koko bamaze kwegera FARDC na Wazalendo. No kuvuga icyabayeho nuko M23 yatunguwe yatunguwe cyane no kubona mu bo ihanganye nabo hiyongeyeho ubufasha bw'abaturage nkuko bizwi mu bijyanye n'intambara si n'intambara gusa no muri politike iyo abaturage bari ku ruhande rwawe amahirwe menshi yawe nuko uba urimo gutsinda cyane. Yes, bivugwa rero ko ibyo ariyo turufu ya mbere cyangwa se ari kimwe mu bintu bikomeye byatumye M23 igiye gutakaza iki gice gikomeye cyari gice gikomeye gisobanuye ibintu byinshi kuri M23 ariko kubera imbaraga z'abaturage ziyunze ku mbaraga za gisirikare bije kurangira M23 itakaje aka gace ka bwiza. None kugeza ubu ngubu ko hashize amasaha atari make kiwanja bitangajwe yuko ariho yimukiye ariho himuriwe imirwano yarihanganiyemo FARDC na Wazalendo amakuru hari ni bwoko cy'inyuma yuko M23 itsinze urugamba rwabereye muri bwiza ariko bigezwemo uruhare n'abaturage kubera uburakari bafitiye bano barwanyi. M23 kugeza ubu iracyari muri bwito ariko gusohoka hano muri bwiza n'ubundi irerekeza kiwanja bivuze ngo abantu bakurikiriranira iyi ntambara hafi bivuze ngo imirwano niho iza gukomereza bishoboke ko umunsi wejo tuzabona ibintu bitari byiza muri kariya gace bijyanye n'iyi ntambara n'ubundi. Ariko se buriya M23 kugeza ubu niba yamaze gutakaza bwiza bisigaranye iki?
kumva ko abaturage none barakaye biyemeje gushyira hakabo kugira ngo amahoro n'umutekano byongeye bigaruke. Bon, iki sigaranye se niki wavuga ko ntacyo aho bwito nihi hagenzura bon gitone yes bari bahari ariko babifashijwemo no kuba ahanini bafite ibirindiro bikomeye hariya muri bwiza bivuze iki bivuze ngo niba bavuye bwiza n'utundi duce byegeranye bashoboraga kuba bafiteho ububasha cyangwa se bageramo mu buryo bworoshye bari buze guhita badutakaza hagati aho waruvuze ngo basigaranye iki ntacyo hariya baba bahasigaranye bivuze ngo kwaba ari ugucungira handi cyane ko n'umutwe wari mu bice bitandukanye nkuko twagiye tubigarukaho nkuko ingabo za EAC zagiye yo zigahabwa ibice bitandukanye yagiye ivamo kubwa amasezerano ni ukuvuga irabirwariza ku bindi bice ariko cyumvikana neza nuko iki gice kimeze nkaho cyari umutwe waho icungira kiraba kigiye ariko se ubundi ku M23 bizwi yuko ari umutwe utava kuyizima kugeza ubu niki bari batangaza ku kijyanye nuko muri ugiza batsinzwe kandi basubijwe inyuma boy cyane cyo kibazo abantu benshi bari kwibaza cyangwa se wenda bari gutegura bari gutegura ubutumwa bwo gutangaza mu busanzwe ntabwo hacagamo nk'iminota 10 cyangwa 15 nta kintu kirajya hagaragara nta video nta butumwa buratambuka ku bayobozi batandukanye muri uriya mutwe ahubwo ngiyewe nabonye bamwe mu banyamakuru bakorera M23 nyuma yuko imirwano yabwiza yari imaze kurangira aho kugira ngo batangaze ibyavuye mu mirwano nabonye ahubwo bavuga kuti ngo twisha abasirikare ba FARDC ku rubuga rwa Twitter ari rwo X nabonye ari byo gusa bari gutangaza nibyo gusa n'ubundi nabonye bari gutangaza bamwe bakibaza uti se M23 yaba yatsinzwe ubundi amakuru y'ukuri hari naya tudashingiye wenda ku byatangajwe na Wazarendo na FARDC ubundi amakuru y'ukuri hari naya uravuga amakuru kuri iyo ngingo se yo kuba batswe bwiza ayo amakuru n'ubundi nayo amakuru nayo yo kuba bayambuwe ahubwo nyine niko kuri kuko mu masaha ya kare uduce twishi twafashwe hakiri kare cyane mu ntangiro z'urugamba ariko mu masaha y'igicamunsi byaje kugaragara ko aka gace ku kigereranyo kiri hejuru cyane bagatakaje ari nayo mpamvu imirwano yasaga n'iyerekeza kiwanja hagati aho M23 nk'uko bivuze yo ntabwo iravuga ku kuba yatakaje bwiza cyangwa se igiye kurwanira hehe icyo yatangaje nuko yo yavuze ko iri kwamagana ubwicanyi buri gukorerwa inzira karengane z'abasivile nicyo gusa nicyo yatangaje yo ni mu rwego rwo kutagira ibyo baceceka bo icyo bashyize imbere nuko ubwicanyi bw'abasivile bukomeje kwiyongera hanyuma abari cyo bamagana okay noneho reka ibyo tureke kubitindaho cyane kuko n'ubundi M23 yahuye n'insinzwe ikomeye cyane kandi itoroshye ahubwo reka tugaruke kuri uriya mwanzuro abaturage bafashe benshi mu gitondo bavugaga bati abaturage umubare munini wabo ugiye gupfa benshi bahatakariza ubuzima siko byagenze kugeza ubu ngubu imbaraga abaturage bagaragaje nizo kwibazwaho erega ntabwo imbaraga z'abaturage uko zangana kose uwo zisapotinga aratsinda kubera iki ni ukuvuga ngo kubera ko ari we buri muntu abarwanira ntabwo kenshi biba byoroshye ko uhita uhindura icyemezo ugafata icyemezo cyo kuba ari bo urasa cyane ntabwo biba byoroshye so muri iyo kese rero uwo basapotinze wa wundi uri ku rundi ruhande abagenda acika intege cyangwa se atsindwa buhoro yes kuko abakongomani bamaze kugaragaza ko bakeneye amahoro bashaka ikintu cyose donc mu yandi magambo wavuga ko nta yandi marangamutima bashaka ikintu cyose cyatuma bo
babona amahoro bagatekana intambara zigahagarara. None ko na ruhande rw'amakuru avuga yuko abaturage bamwe na bamwe bahatakarije ubuzima nk'uko M23 yari ibyiteze kugeza ubu ngubu, ubwo nabo M23 yisigaranye sicyo gihe ngo bayiveho kuko abarwanya ku ruhande rwa FARDC bafite amahoro. Bafite amahoro rwose. Ubundi icyo nicyo kiza gukurikira nuko biza kurangira support y'abaturage bo ntayo bafite, nta na nkeye. Nta na nkeye rwose. Kuko niba bari gutsindwa birumvikana ni kangahe n'ama ekipe abafana bayashiraho kubera yatsinzwe. Bivuze ngo abaturage bose bari buze kuza ku ngabo z'igihugu hanyuma kugeza rero M23 isigaranye ibice bigira nko kuri bibiri gusa, bibiri cyane bibiri se byo mu buryo bwuzuye kuko ariko nanone da kuko ubu ngubu ahantu ibarizwa ni haki ikibumba ikiwanja na bwito ni hatatu gusa na bwito sinzi niba nabonaga na hagihari ariko bonagana so se ko bahisikije ingabo zayo mvuga narimvuze ngo sinzi niba bahafite byuzuye nuko wibuke ko mu bice byose bari barafashe yego hari aho bagiye baha ingabo za EAS kandi bamaze kwerekana ko ingabo za EAS zabagambaniye aho hantu zahatanze yego so niyo mpamvu narimvuze nti naho bafite bishoboke ko bagiye bafite igice kimwe cyangwa se igice gitoya ugiranyeje nibyo bari bafite nk'icyo bari bafite kugira ngo babone icyo banegosiye bavugiraho ya ntabwo bavuga ngo wenda niba ari kibumba barayifite yose twibutse ko yarimo ingabo z'u Burundi bikomye urugamba rugitangira ntabwo bavuga ngo barahafite hose bafite igice ngeze ahubwo icyo kwitega ni icyemezo bo bari buze gufata niyo bari bukomeze kurwana kuko buri kanya igihe bari guhenda bari guhangana mu mirwano na wazarendo akenshi bari gutsindwa bari gutakaza byinshi bari kubura byinshi muri make bisa nkaho ntacyo basigaranye bisa naho ntacyo basigaranye narimo ndeba ku mbuga nkoranyambaga z'abayobozi ndabona ntacyo nta kiratangazwa ariko nta nubwo navuga ngo basa naho babonye ntacyo basigaranye ahubwo bubahirije ibyifuzo by'abaturage ibyifuzo by'abaturage ndetse n'icyifuzo cyangwa se mu busabe bw'umuhuza abaturage wenda M23 yaribogamiyeho ivuga ati nibo turwanira ubu ngubu bimaze gutakaza nka 80% byabo nibyo nibyo cyane ahubwo icyo nari ngiye kuvuga ni ukuvuga ngo bubahirije ibyifuzo by'abaturage intambara igahagarara nabo babandi bavuga babigwagamo ntibabe bakibigwamo intambara yabirangiye ni nacyo cyifuzo cy'umuhuza umuhuza nawe yabasabye ati muhagarike intambara ku mpande zombi noneho abaturage babona iki babona agahenge babeho nk'abakongomani batuje bameze neza reka wenda dusoreza aha ngaha ni update zari ziturutse ku rugamba ruhanganishije M23 ndetse na FARDC ibintu bisa nkaho bitifashe neza habi na gato kuko ku ruhande rwa M23 batakaje igice na kundi bwiza yose muri make yayitakaje ihungira bwito na kiwanja niho imirwano igiye gukomereza situze niba M23 kuri inshuro iri butsinda rugamba ariko uko bigaragara nuko itari buze kurutsinda rero turakomeza gukurikirana akantu ko kandi ku mpinduka ziri bube mu mirwano igiye guhanganisha M23 na wazarendo igiye kubera ikiwanja nabwo turakumenyesha nakabuza ndakubutsa yuko n'ubundi ibi bikorwa byose bikomeje gukorwa abaturage nabo aribo babyihishe inyuma bari gutanga umusada turabashimiye ciao ciao.